kuva ku munsi wo kwa kabiri muri Uganda hatangiye ikitwa imyigaragambyo y'urubyiruko n'urubyiruko rurimo rwamagana ruswa iri ku yindi ntera mu buyobozi bukuru bw'igihugu cya Uganda ari nayo mpamvu barimo bashaka yuko hagira igikorwa iyo ruswa igahagara cyangwa se igacika burundu nibyo barimo basaba President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda abakabakaba mirongo itandatu benshi bamaze kurara mu buroko barazira uku kwigaragambya n'ukwigaragambya ko tote igihugu cya Uganda nyuma yaho kwari kumaze iminsi mu gihugu cya Kenya nabo barimo baramagana uburyo ibintu byazamutse ndetse yewe kugeza ubu no muri Uganda urubyiruko rumo rurasaba rwose ko umugenzuzi mukuru wa leta we yakwirukanwa agakurwaho na nyuma yuko imibare igaragaza yuko buri mwaka asaga miliyari cumi z'amashiringi ya Uganda aya yose atikira ariko mu buryo atikira ntabwo kugeza ubu ngubu busobanuka neza ari naho umugenzuzi w'imari ya leta ahera avuga yuko aya mafaranga yose agenda abaturage nabo ba Uganda bakayibona nk'uko ari uko leta ishyigikiye ikijyanye na ruswa kandi mu by'ukuri ruswa ari ikintu kimunga ubukungu muri Uganda ntabwo ari ruswa igaragara mu nzego z'ubuyobozi cyangwa se muri ba bayobozi twita ko ari ibikomerezwa gusa kubera ko iranagaragara cyane no mu nzego z'umutekano cyane cyane igipolisi nka traffic police ku munsi wari wabanje ari ikiganiro twagiranye na Eric utuye mu gace ka Mubanda ni muri Uganda hariya nawe yatubwiye yuko cyane cyane traffic police ruswa ho ikunze kugaragara kandi mu by'ukuri inafite ritme cyangwa se iri no ku yindi ntera bihambaye ariko si naho gusa kuko ngo no mu gisirikare naho ruswa iravuza ubuhuha mu bijyanye no kubona akazi ruswa naho iravuza ubuhuha na cyane rwose mu mirimo imwe n'imwe igitandukanye bibaye kandi no mu gihe President Yoweri Kaguta Museveni yari yaburiye urubyiruko ababwira yuko badakwe kwigaragambya kuko mu kubikora barimo bakina n'umuriro ariko ntabwo ibyo urubyiruko rwabyumvise rwisuka mu mihanda rutangira kwigaragambya ikindi kandi nanone kiraho ngaho nuko amakuru ahari yitwa Depute Bobby Wine Kyagulanyi uyu mugabo nawe arimo aravugwa cyane ko ari umwe mu barimo baratera inkunga iyi myigaragambyo ese Bobby Wine ubushobozi arimo arabukura hehe amakuru ahari akavuga yuko rero ngo hari bimwe mu bihugu bikomakomeye cyane byo mu burengerazuba bw'isi ngo byaba birimo bitiza umurindi Bobby Wine umwe mu bagabo batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Uganda nubwo ari umudepite ariko amakuru akanavuga yuko buriya ngo Bobby Wine kubera ko adafite ikitwa amafaranga izina rye araritse n'igikundira rifite ariko kubera ko ikitwa amafaranga atagifite ngo biri mu bintu bya mbere bimugora cyangwa se bimucalenjinga kugira ngo abe yahangana na Perezida Yoweri Kaguta Museveni tebuhaburu Museveni amaze imyaka 38 ku butegetsi kuko yagiye mu 1986 nyuma yo kuva ishyamba agakura ku butegetsi Milton Obote uyu munsi Uganda ni igihugu navuga ngo kihagije mu bijyanye n'ibiribwa kubera ko Uganda ni igihugu gihinga kandi kikeza ariko kinafite urubyiruko rwinshi nk'uko Perezida Yoweri Kaguta Museveni abivuga cyangwa se yanabigarutse ubwo yaburiraga urubyiruko ko bamwe ikintu cyitwa gukora batacyumva batanifuza kugikozwa ari nabyo bintu bituma urubyiruko rero urwinshi rwisanga arwishoye mu myigaragambyo ariko bamwe bakavuga ati se ni imyigaragambyo ihatse iki ni imyigaragambyo ivuze iki ku rubyiruko rw'igihugu cya Uganda ese iyi Gen Z urukurano ruvuye mu gihugu cya Kenya rukototera igihugu cya Uganda twabonye Kenya urwego imaze kugeraho ibintu byangijwe uko bingana n'uyu munsi wa none urubyiruko rwasabaga uriya mu ruto ibyo akora ruto arabikora ariko ntabwo rwanyuzwe rugera no ku rwego rusaba ko uriya mu ruto yakwegura akava ku nshingano zo kuyobora igihugu cya Kenya ese muri Uganda naho niko biri bugende cyangwa Uganda ntabwo ariko biri bugende ku rongo wa telefone mfite Rodrigue Cyuzuzo Rodrigue uranyumva ndakumva neza Rodrigue urakomeye ndakomeye ndashima Imana ubu ngubu ndumva nkomeye ibintu n'amahoro Rodrigue wagerageje gukurikira iyi myigaragambyo y'uru rubyiruko rwo mu gihugu cya Uganda n'uyu munsi nabwo kandi yakomeje abamaze gutabwa muri yombi ni benshi ndetse yewe hari n'inkomere nazo zihari
bitangira wabibonye gute ibi bintu biri gututumba birimo birava he ni bande bantu bafite imbaraga zirimo zisunikira urubyiruko nk'uru nguru rwakabaye rwubaka igihugu mu kwigaragambya ndetse no no kugira byinshi rwangiza sinzi niba uri kunyumva kuko ndabona connection ari ukuntu ziri kugenda zikagaruka ndakumva neza cyane Rodrigue nta kibazo warumbajije ngo uburyo byatangiye uko nagiye mbibona ururira rubyiruko rwariya muri Uganda batangira ubona byatangiye bigaragara ko ari urubyiruko rufite ikibazo cy'uko bavuga ngo nta kazi bari kubona baririrwaho ngaho nta kintu bari kubona kandi barifuza kuba bahabwa akazi nyine bakava mu bushomeri ariko ibyo byaje kurenga uza kubona ko ikibazo noneho kigiye kuba bafite ngo ikibazo cy'uko hari ubukene bukabije hariya muri Uganda ugasanga niba ari igihugu kimeze kuriya hejuru biragaragara ko bakira amafaranga menshi ariko ugasanga nta bikorwa remezo bafite nko mu biturage bigiye bitandukanye byara muri Uganda na mashuri na amavuriro meza mu biturage bya hariya ugasanga noneho urubyiruko rwabo rwatangiye kugenda ruvuga ruti ntabwo bishoboka kuba twebwe twakomeza gusigara inyuma wenda wabonye perezida wa Uganda ku munsi ejo bundi yabwiye urubyiruko ngo ibintu muri kwikoza ntabwo mubizi twebwe nka Uganda ntabwo twigeze dutegura za tiyagezi urazizi ntabwo tugiye dutegura ya myuka batera urubyiruko ngo rube rwareka imyigaragambyo rurimo twebwe nka Uganda ibyo ntabwo twigeze tubitegura ahubwo ikintu dufite nk'intwaro yacu ni amasasu ati twebwe ibyo kuza muvuga ngo muri gukora imyigaragambyo hano mwaciye ibintu ibyo ntabwo twebwe tuzabyumva nk'aho twebwe turibuze kubafata ngo turaba tumeze nk'aho turi kubabwira ngo muhe mutuje ntabwo ibyo bizashoboka nimushaka kugenda mubizamura cyane twebwe iyo miti ntabwo tuyifite yo kubatera ahubwo dufite amasasu dufite imbunda ugasanga rero ibyo bintu byose urumva ko Uganda ntabwo ifite ikintu cyo kuba yavuga ngo reka ngo urubyiruko rukomeze kuba rwakigaragambya warabibonye muri Kenya ukuntu byari bimeze ntabwo ari ibintu byoroshye umuntu wese wabibonye aravuze ngo ntabwo hano muri Kenya ntabwo ibintu byari bikwiye ugasanga rero iriya jinzi yabo hariya muri Uganda nabo yihaye bari kubafunga mu gitondo cya kare wabonaga ko uko bari kugenda basaka buri uwo babonye wese niba unyuzeho barabanza barebe ese mu gikapu ufitemo ibiki tanga ubanza utanga umwirondoro wawe aho uri hose urabanza bagusake babona ibyo ufite harimo ikintu wenda wateguye cyo kuza kuba watesha umutekano mucyara muri Uganda cyangwa se ufite impapuro zitandukanye zo kuza kumanika nawe ugafatwa ukaba wajyanwa gufungwa aho abandi bari kubajyana ariko urubyiruko ruri hariya muri Uganda rwo urabona ko ruri gukaza ibintu cyane uko bwije n'uko bukeye urabona ko bari kugenda biyongera bitewe n'uko batangiye ntabwo ariko bize maginga ya ngaya bari kugenda biyongera kandi na n'igisirikare cya Uganda urabona ko bari kugenda bakora ibishoboka byose bakagenda bafata bamwe ariko wabonye ko igisirikare cya Uganda mu gitondo bari bafashe abasirikare benshi babashyira hariya kuri perezidansi ya Uganda benshi cyane bagenda bakikiza impande zombi kugira ngo hatagira n'umwe ushobora kuba yajya mu mpande zayo cyangwa uruhande rwegereye hariya perezida bari hakagira uwahungabanya umutekano hanyuma Rodrigue njyewe nkibaza izi mbaraga uru rubyiruko rufite rurimo kuzikomora hehe ruri kuzikura ni bande mu byukuri barimo baratiza umurindi uru rubyiruko ko ibintu twa tumaze iminsi turi kubibona mu gihugu cya Kenya ariko uyu munsi none turimo turabibona mu gihugu cya Uganda iyi nkubiri y'imyigaragambyo iri mu rubyiruko twavuga yuko ari bande bayiri inyuma ni bande barimo baratiza umurindi ubu ngubu ntabwo navuga ngo ndakubwira ngo abantu biri inyuma cyane bitewe n'uko uri kubona urubyiruko mbere na mbere rura rubyiruko rwo muri Uganda buri rukibona ibyo abanyakenya bari gukora rura rubyiruko rwo muri Kenya bari gukora yego narwo rwahise none rutangira gutekereza kuri baratekereza bati ese ko
natwe turi urubyiruko kandi natwe dushobora kuba twagira icyo dukora leta ikagira ibyibona urabizi ko perezida wa Uganda hasigaje igihe gito ari kuri buri buyobozi rero nawe baravuga bati ne gutuvuga ko hasigaje igihe gito cyane ari ku buyobozi ndakeka ariko amatora agiye kongera kuba ariko hari icyizere cy'uko Museveni kuko ntaratangaza yuko atazongera kwiyamamariza kuyobora igihugu cya Uganda birashoboka ko Museveni ashobora kugaruramo kandidatire yiwe akaba yakongera kwiyamamaza mu bayobora Uganda nubwo amaze imyaka 38 ariwe mukuru w'igihugu hedinze igihugu cya Uganda yego birashoboka ko ashobora kongera kwamamaza ariko nanone nk'umuntu rero nk'umuntu uraho ngaho uzi ko azongera kuba yasaba abantu ko bamushyigikira ntabwo yakemera ko urubyiruko rwongera ruri bukomeze kwikoresha ibyo bintu mu gihugu ayoboye kugeza magingo aya ngaya warumbwiye noneho uri kumva warumbwiye ngo ikintu gishobora kuba kiri kubibatira nari nkubwiye ko nimba barabonye muri Kenya bakora biriya bintu bakabona koko niba Kenya igize ubwoba mbese ubuyobozi bugezeho buvuga ati turaza kumvikana turaza kugera kumwe tubigenza bararebye baravuga bati natwe dushobora kuba twakora ikintu hano muri Uganda natwe bakagira uko batureba bakubaka ibikorwa remezo niba tuvuga ngo abana mu biturage bimwe na bimwe bya hano muri Uganda hari abatari kwiga nabwo bari kurwara nibabona aho bivuza mu buryo buboroheye ugasanga hejuru bari kurya ruswa ikomeye cyane nk'ubu babonye ko babyukiye imihanda bavuga ngo Anita Among na agende ntibamwirukane bajeho uwo ni umuvugizi w'inteko ishinga amategeko ya Uganda yego ubwo ngubwo kuba bafashe icyo cyemezo bagahitamo kuba bavuga ngo umuvugizi aveho baramushinjwa ikintu cyitwa ruswa bose urabona ko bari ku gushishikara ku kintu kijyanye n'uko hinjira amafaranga menshi cyane mu cyumweru hariya muri Uganda ariko ayo mafaranga yose nta kintu na kimwe bajya bakorera abaturage bahariya muri Uganda mu biturage bimwe na bimwe biriya biri mu cyaro atari byo mu mujyi kuko mu mujyi urumvikana bagerageza gukora ibintu bitandukanye kugira ngo hagaragare ko hameze neza ariko ugasanga mu cyaro nta bindi bikorwa remezo birimo rero urubyiruko kuba rwafashe iriya ngamba ngo rube rwakora imyigaragambyo ntabwo ari byiza ku ruhande rumwe kuko urabibona ko leta nayo ntabwo iryamye urabona wagira habaye intambara iteye ubwoba cyane kuko barahera mu gitondo ubona ibintu byakaze bazana ibifaru bazana iki bazana imodoka zo gutwara abaturage kandi urubyiruko urabona ntabwo ruri gushira ahubwo ruri kugenda rwiyongera hari abari kugenda bamenya uko byagenze bakumva niba ari igiturage kimwe bakumva bati kiriya giturage cyahariye muri kariya gace bakoze ibi n'ibi n'abandi bagafatiraho bakaheta bariya mu giturage cyabo bakareha kwa kundi bitagenda bari baratuje ugasanga nabyo bigiye guhita bibatera nabo kuzamuka cyane niyo mpamvu uri kubona ko abaturage bari kugenda biyongera urubyiruko cyane ndagira ngo tuze gusa naho tugira ikiganiro kigufi kitari buze kuza kurambira abakunzi bacu badukurikiye ariko ngewe ndakubaza ikindi kibazo imibare igaragaza ko hafi abagera muri 60 bamaze gutabwa muri yombi n'uburyo bari gutabwa muri yombi nabyo turi kugenda tubibona ku mashusho uburyo barimo barinjizwa mu modoka z'abashinzwe umutekano ubwo ni za panda gari zihariye mu gihugu cya Uganda igikoresho cy'umutekano cyakajijwe ikiboko nacyo ngo kirimo kiravuza ubuhuha ku barimo barigaragambya ibi bintu biri buze gusigaye urubyiruko rwa Uganda ikintu ushobora kuba navuga urubyiruko rwa Uganda magingo aya ngaya ikintu biri bubasigire gukubitwa barakubitwa pe barakubitwa bamwe barafungwa ibyo ndi kuvuga nibyo kuko reba iminsi ibiri ishize video wagiye ubona uburyo bari kubakubita bamwe babajyana kandi niba Museveni yavuze ati twebwe ntabwo dufite tiyagazi zo kubamenamo ngo mwe mwa
mube mwagira nyine ikibazo mu maso imihumekere yindi ako kanya mube mumeze nk'umucogoza ibintu itwebwe n'ukomeza kubikora gutyo cyane natwe tureta twohereza imbaraga za gisirikare kandi murabizi uko nta mikino baba bafite rero urubyiruko urubyiruko barakubitwa anasta barakubitwa ntabwo ndibuze kuba navuga ngo baraza kubabarirwa cyane uko bakomeza niko na leta ya Uganda ibuze kuba yakomeza ibintu hanyuma bavuga yuko Uganda uba ari amarembo y'urupfu bamuremeranwa amarembo abavuga ko Uganda ari amarembo y'urupfu bamuremeranwa ukurikije birimo biraba Oya ubu gwe nabwo twavuga ko bikabije cyane dushobora kuzabivuga tubona noneho reka uyu munsi ushire prebe ejo kuntu bizabimeze nibwo noneho twibuze kuba dufata icyemezo ngo tuvuge ngo noneho urabona ko bigiye gufata intera ikomeye cyane iruta nibyo twabonye muri Kenya ikintu gito cyane nahoze mbona president w'ihuro ry'amadini n'amatorero ARC Dr. Stephen Kazimba Mugaru yaje gusabye urubyiruko kwimakaza gushaka ibisubizo by'ibibazo byugarije igihugu binyuze mu nzira y'amahoro asaba na leta ya Uganda gushyira imbaraga mu kubikemura ese leta ya Uganda urabona ifite ubushake bwo kuza gukemura ibibazo bya ruswa birimo biravugwa hanyuma urubyiruko rwo ibyo rwasabwe ko kurabona ko ruri buze kuza kuba rwabyubahiriza none se uko ibonye urabona Uganda yo iri kwemera ko iri guhabwa ibona ruswa nyinshi cyane ariko nabo barabyemera ko ruswa ihari ariko nta gikorwa kugira ngo iyo ruswa icike uko nta gikorwa rero kandi urabona na Uganda nabwo iri gushaka kuba yavuga ibintu bya ruswa cyane ngo none ngivuge ngibwire urubyiruko ngo reka tuganire ruswa tugire ukuntu tubigenza nicyo kiri gutuma urubyiruko rero rukomeza kugenda rukara cyane ubona ko rwagize umujinyi ukabije rero nabwo nzi ko na icyakorwa nuko wirahaba ibiganiro ukabona hejuru bagakora ibiganiro bakabwira urubyiruko ati ibyo mushaka reka tugire uko tubigenza tugire icyo tuganiraho wenda nibyo bishobora kuba byacugura ariko kuri kubafata bamwe babafunga abandi bakubitwa ubona nta bintu byinshi byo kwivugaho niyo mpamvu urubyiruko ruri kugenda rwiyongera bitewe n'ibice bagiye batandukanye barimo bakibuka ibintu byagiye bibabaho mu gice mu giturage batuyemo ugasanga nabo bibese bibazamurira umujinya Rodrigue reka ngushimire urakoze cyane na arakoze cyane Rodrigue Cyuzuzo numwe mubakurikira imyigaragambyo iri kubera mu gihugu cya Uganda irimo gukorwa n'urubyiruko ariko bisa naho bigaragara ko uko amasaha akomeza kugenda yicuma imyigaragambyo ikomeza gufata indi ntera rero kuko umunyapolitiki ukomeye cyane Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine nawe yavuze yuko ashyigikiye imyigaragambyo ahubwo yanamije yuko ishyaka rye atari ryo ryayiteguye gusa ariko bikavugwa ko uyu Bobi Wine nubwo yatangaje yuko ashyigikiye imyigaragambyo ariko ngo numwe mu bantu barimo baratera n'inkunga imyigaragambyo bwo biciye mu buryo bwari bwose kugira ngo imyigaragambyo ibe ariko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yaraherutse n'ubundi kuburira abateguye imyigaragambyo ababuza gukina n'umuriro so ibi bintu rero nibikomeza kurushaho gutya nubwo inzego z'umutekano cyaba igisirikare ndetse na polisi by'igihugu cya Uganda byahawe inshingano zo kuburizamo abigaragambya ndetse no gukora imyigaragambyo ariko ni ibintu dushobora kuza kubona byafashe urundi rwego cyangwa se bikajya kuyinde na bikaba ngombwa yuko noneho imbaraga za gisirikare ziri buze kuza kwitabazwa mu buryo bwa nyabwo bitandukanye n'uko ubu ngubu birimo birakorwa cyangwa se nicyo giti kiri kurisha nk'uko Rodrigue yabitubwiraga nacyo noneho kikaba gishobora kuza kwikuba izindi nshuro bitandukanye n'uburyo abantu bari basanzwe babibona ni ugutse tukareba neko ko Uganda ubuyobozi bwa Uganda buri bwicare bukemera yuko buri buze kuza kugira icyo bukora kugira ngo ikibazo cya ruswa kiri kuvugwa mu gihugu gicike cyangwa se kiranduke burundu cyangwa se urubyiruko narwo niba rubuze kweza kwemera rugacisha makeya bijyanye n'ibyo rwamaze gusabwa ese rurabikora mu gihe ubuyobozi bwa Uganda nabwo butarakemura ibibazo bya ruswa byose nibyo kuza kwitega